Yes we witwa Tiger mu masaha make, amasaha 2 yonyine ashyize hanze confirmation ya nyuma cyangwa se final confirmation yuko indirimbo nziza A Beautiful Song is Loading izajya hanze mu minsi 2 in just 2 days, nukuvuga ngo kwa gatandatu. Ariko mana yanjye abafana basaze ntakubeshye n'ukuri kw'Imana, ibintu barimo kuvuga muri comment reka nze mbereke. Ugiye kwa Tiger ukahita wigira kuri no post ukirebera ibintu abafana barimo kwivugiraho ukabyarawe, urumva ugascrollinga down and down ukamanuka, right? Ubona uburyo kabisa Tiger niwe mwami w'ibintu. Oya, Tiger niwe mwami w'ibintu. None ukunda abafana mutegereje indirimbo mwuka byaramwe, ngiye mfite ubwoba, I'm scared, ngiye mfite ubwoba kabisa kuko sindimo kumva ino ndirimbo izabimeze ite kuwa gatandatu ko bitinze kugera. Hasiga amasaha ari munsi ya 48, munsi y'imisi 2 gusa tumenye. Nyuma y'igihe kinini mwe mutekereje mushaka kureba ese Tiger bimeze bite ko yaraducecekishije none akaba garutse, biraba bimeze bite ewan. Si ibyo gusa, ibindi bintu byatunguye abantu ndetse mu kuvugisha ururondogoro aho bita kuri Snapchat naga snap uwo bita Tiger yashyizeho, ashyire inkweto yo mu bwoko budasanzwe, agaciro kadasanzwe, za nkweto zo mu Bufaransa bita Ubukwe. Babati si niyo uzajyana mu bukwe papa, niyo nkweto ngo y'ubukwe. Twase tunyarukira yeheze, tunyarukira online tujye kureba agaciro, twirebera Ubukwe y'Abafaransa ya iri tuzamanukana congo mu bukwe papa. Nta bintu byinshi cyane. Uravuga iki ngo Christian Ubukwe ngo bimeze bite? Agaciro nakahe? Agaciro ngo nama 875 ukabyara. Ureba urukweto akose mwagiye mwemera mwokabyara, mwagiye mwemera mukareba urukweto. Reba urukweto tuzajya kuzana urunitwo tuzajya gusabisha umukazana. Hariyo no gusaba byarangiye, gusaba no gukwa. Reba urukweto ibi bintu birarenze. Agaciro gukambaga ni 75 papa, bingana n'amafaranga y'u Rwanda ngana guteka turebe amapaundi mu manyarwanda. Amapaundi mu manyarwanda 785. Reka turebe pound mu ivunja 1500. Reka turebe magana kuri 875, ntago ari 775. 875 bingana na miliyoni 1 n'ibihumbi 400 ugacwa. Miliyoni 1 n'ibihumbi 400 ku rukweto gusa. Yesu cyaze sha.